Iyi mpanuka ihitanye umushoferi witwa Hategekimana Theophile yabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ahagana saa tatu z'amanywa. Iyi modoka yavaga i Nyamirambo itwaye ibicuruzwa aho bari bagiye gucururiza ku isoko rya Karugira, yagera ahazwi na Rwamara ngo ari kubisikana n'umumotari, imodoka igahita irenga umuhanda, uyu mushoferi agahita asiga ubuzima nk'uko abaganiriye na BTN TV babigarutseho. Uyu mugabo Theophile Hategekimana twakoranaga bahagurutse Nyamirambo aho dupakirira, baza baje gucuruza hano haruguru Karugira. Makuru sister bagendana yampaye nuko babaye nka bahinzira umumotari bari kubisikana, ipine y'inyuma ikora hariya ha ubona hari itaka, hanyuma kubera uburemere imodoka yari ifite ipine ikoze ahantu horoshye igenda ibirinduka buhoro buhoro, nibwo bagwaga hano nyine ihitanye uwo mushoferi witwa Hategekimana Theophile. Abandi bo babajyanye kwa muganga bataka ko bari kubabara umutwe na n'imigongo, bajyanye kuri Centre de Sante hano i Gikondo kwa Padiri. Ni babiri abo bajyanye kwa muganga, bo nta kibazo kikomeye bagize. Ariko impanuka ibaye muri aya masaha, nko mu masaha saa tatu, ashobora kuba ari nk'umuntu wenda yaba yahaga wenda inzira agashiduka yageze munsi y'umuhanda. Byanga bikunde hari uko umuntu ashobora kwihengeka hengeka ku buryo binagaragara ko nawe yagerageje guhengeka imodoka ngo atage inzira ku ruhande, amapine yo hepfo ku ruhantu horoshye itirenga umuhanda. Barakomeza bavuga ko ariko icyateye impanuka ari ikibazo ngo cy'umuhanda uteye nabi, ndetse kandi akaba ari n'umuhanda mutoya. Urebye imiterere y'impanuka ni ikibazo cy'umuhanda mutoya, aho no muhanda ukuntu ungana ntago ibinyabiziga byabisikana ari bibiri, yabisikana n'uri kuza muri ibi bice. Ni ikibazo cy'umuhanda mutoya kandi utajya witabwaho ngo be wakorwa. Uyu narebye nyine nkuko gutanga inzira no kubantu hananamye nka kuriya ashobora kuba yashidutse ipine yageze munsi y'umuhanda imodoka nakete urenga. Ariko ikigaragara cyane njye mbona n'umuhanda yaciyemo uburyo ukoze n'uburyo uremyemo, ni umuhanda ubona urimo imikuku agahanda gatoya, ku buryo kukabisikaniramo n'undi biragoye, nk'imodoka ebyiri ntago zabisikanamo ziringaniye. Ku ruhande rwa Bucyansenge Jean Claude ni umuyobozi w'umudugudu wabereyemo iyi mpanuka, nawe ahamya aya makuru muri ubu buryo. Nitwa Bucyansenge Jean Claude, ndi umupasitori hano ku Nkuru Nziza, ariko nkaba ndi no mu nzego z'ibanze z'aka gace impanuka yabereyemo. Iyi mpanuka ibereye mu murenge wa Kigarama mu kagari ka Karugira mu mudugudu wa Taba, aho abantu bamenyereye kwitwa muko bita mukobo, mu gahanda gasa nk'akagana ku isoko rijya ku makara. Umushoferi ahaburiye ubuzima, ariko muri iyo modoka hari harimo abantu batatu, ni ukuvuga shoferi n'abandi bantu babiri, umuhungu n'umukobwa umwe. Ariko umuhungu n'umukobwa bigaragara ko batakomeretse cyane, ariko babonye ubutabazi bw'ibanze ambulance yese ibajyana kwa muganga. Iyi modoka yari irimo abagera kuri batatu, umushoferi akaba ariwe witabye Imana, nabo babiri bari bari kumwe nabo ntago bakomeretse bikomeye, bahise bajyanwa kwa muganga ngo babe babasha kwitabwaho. Ni inkuru ya Janvier Kamanzi Semigabo mu ijwi rya Jeremy Iradukunda ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali. Perezida nyakubahwa wa Repubulika namushimiye cyane, ubu ndaruhutse nawe uzongera kunyambuka, narikoraga imari buri munsi bakayijyana, simbona minerivari z'abana, simbona ubukode bw'inzu, ubu ngubu mbona makeya ariko bugatahana, ubundi habaho igihe nayabonaga ariko sinyacyure mu kwa kamugaba kanyo.
kogosha igikondo niho ndibukubwiye aba ni bamwe mu bari basanzwe bakora ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe bwo gucuruza mu muhanda abazwi nk'abazunguzayi kuri ubu bari mu kubyinira ku rukoma ngo nyuma y'uko ubuyobozi bubatekerejeho bukabashakira isoko bagomba gucururizamo aho bagiye kumara igihe kingana n'amezi atandatu badasabwa amafaranga y'ikode mu isoko bakoreramo ubu turishimye umuntu aracuruza azana imari agateka ku isetana umwirukankana mbere twarishi twaragendaga mu mana bacuruza imari bakazijyana ariko ikibazo gihari baduhaye ibibanza sibyo ariko hari abatarabibona Perezida nyakubahwa wa Repubulika namushimiye cyane ubu ndaruhutse nawe uzongera kunyambuka narikoraga imana buri munsi bakayijyana simbone minevare z'abana simbone ubukode bw'inzu ariko ubu ndamushimiye icyo gishora twemeye nacyo turagitegereje kandi tuzi ko atadutera twahuraga n'ikibazo cyo gufatwa mu muhanda bakagenda batunaganitse nyine twanze kumvira leta kubera kuri ibyo kurya ariko ubu ngubu turishimye tumeze neza ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge Murekatete Patricia yashimangiye ko ubushobozi bwabonetse hari umubare w'abazunguzayi basaga 300 babashije guhabwa isoko ryo gukoreramo aha nashimangira ko nyuma y'uko bazahabwa amahugurwa bazongererwa igishoro fatanye n'umujyi wa Kigali akarere ndetse na Roda hari abazunguzayi bagera muri 300 mu minsi ishize twakuye mu muhanda bashyirwa mu masoko y'ibyiciro bibiri abacuruza imbuto ndetse n'abacuruza imboga hanyuma irindi soko naryo ririmo abacuruza ubuconco barabanza bahugurwe hari process yo kubahugura hanyuma kufatanye na Roda Roda niyo izabaha ayo mafaranga na amafaranga bazajya bafata nk'inguzanyo nimba umuntu yafashe 50 azajya yishyura hariho inyungu ya 20% mu mwaka icya kabiri buri muntu bazamushyira tuzamushyira mu matsinda no kubahugurira gukora udushinga dutoya nyine tubasha kubabyarira inyungu ikindi nuko hari ahantu barimo gukorera ntago barimo kwishyura ubukode ahubwo ubukode bwishyuwe na leta nyuma y'amezi atandatu nibwo abantu bazareba aho bageze nta nubwo ntekereza yuko aka kanya bahita bahabwa ubwo bushobozi ahubwo ubushobozi bazabuhabwa bamaze guhugurwa bamaze no gushyirwa mu matsinda ikindi abasigaye mu muhanda nk'uko mwari mubivuze ni ugukomeza bwa bukangurambaga bwo kubasaba kuvayo icyo ni kimwe ariko n'icya kabiri ni uko batekereza kuba bashakirwa n'ahandi ho gukorera kuko hariya aho ahari habonetse hararangiye kandi ntabwo habashije gukemura ikibazo cyose twari dufite muri rusange aba bacuruzi bashimangira ko baramutse bahawe igishoro babasha no kucyishyura atari inkunga baba bahawe batazagumana bityo bigafasha leta mu gukura abandi bazunguzayi mu muhanda BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi
Mwijoro ryo kuri uyu wa kane hari saa 3 z'ijoro nibwo imwe mu nyubako za hoteli ya Sainte Famille yaje gufatwa n'inkongi y'umuriro. Amagare yararimo arenga 50 nk'uko abo twaganiriye nabo babidutangarije yose agashya gakongoka. Icyabatangaje ni uburyo kingo nta masaha 2 yarashize aya magare bamaze kuyageza ahangaha hahiye hagahita hafatwa n'inkongi y'umuriro, ariko kubw'amahirwe ngo nta n'umuntu wabagamo nk'uko babitangarije itangazamakuru. Ni ibintu bitari byoroshye, ni ibintu byari bikomeye. Urumva njye nyine ndi umuzamu wa hano, ariko pe wumve yuko ibaye hashize nk'iminota nka 20 bamaze gupakurura amagare bayakizemo. Ni imodoka yarizanye amagare imaze kuyashyiramo, ikintu ngiye kubona mbona inzira turitse. Gusa njye ikintu nyeka iyi nkongi yaba iturutseho zishobora kuba ari nk'insinga zishajemo hariya rwose, cyangwa akaba ari nka siriko zibaye kubera yuko aya magare yose bari bamaze gushyiramo nta na rimwe rirokotse. Usibye yuko wenda dutabawe n'inzego z'umutekano arizo polisi ikabihageza aka kanya ikabimaze kuhazimya, ariko nta kintu rwose kiri burokokemo hariya twinjemo dusanga nta na kimwe gisigayemo. Ni ukuvuga ngo bari bamaze gupakura amagare menshi, ndakeka ari nk'amagare 50 yose ayisashye. Ya na muntu wari urimo kuko nanjye narindi hirya yaho icyo ngiye kubona mbonye gusa ituritse, gusa tukeka yuko ari nka siriko yabikoze kubera insinga zari zimaze gusaza. Oya na muntu wabagamo ngo ukuntu bigenze hano aya magare bayapakuriye mu kanya amasaha 3 n'igice gutyo saye urumva. Ariko ikintu kibaye nibyo bintu babicanze abantu bose tugiye kubona, tubona ahantu harahiye kandi ahantu wahiye niho hingijwe iki ayo magare. Dutabawe na polisi, polisi je irazimya amagare menshi cyane rwose, amagare ubona arenga 50. Oya ni ikintu kimeze nk'igistoke bashyiramo ibintu nta muntu wabagamo. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'iyi hoteli ya Sainte Famille ngo ayibaze icyaba cyateye inkongi y'umuriro. Gusa ntibyadukundira kubw'amahirwe iyi nkongi y'umuriro nta muntu yigeze itwara ubuzima bwe. Ngeni Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.